Yes, ashimwe bene data bari mu rusengero ndabasuhuje n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nange ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo akomeye cyane, amagambo meza ijambo Imana yateguye kugira ngo ifashe ubugingo bwawe n'ubugingo bwanjye. Ijambo kwicisha bugufi nibyo Imana yampaye uyu munsi kuvugaho. Kwicisha bugufi ni ikinyuranyo cyo kwishyira hejuru. Mu buryo busanzwe bw'ubuzima hano ku isi, kwicisha bugufi usanga ari ikintu, usanga ari umwitozo ukomeye cyane ku bantu benshi. Kwicisha bugufi usanga ari umwitozo ukomeye cyane ku bantu benshi, aho usanga abantu benshi bashaka kwishyira hejuru bakumva nibyo bibanejereje. Ariko mu buryo bw'umwuka tugiye kubona ko uburyo bwiza bwo kubaho ari ukwicisha bugufi, umuntu akamanuka. Ndetse ijambo ry'Imana rivuga ngo urebe mugenzi wawe nk'aho akuruta. Nibwo buryo bwiza bwo kubona ibintu, kubona mugenzi wawe cyangwa se kubona umuntu wese ukamufata nk'aho akuruta, bigufasha ko bikorohereza cyangwa se bigufasha guca bugufi bitakuvuna, utavunika mu mutima. Kuko impamvu bituvuna ni uko wumva kuruta abantu bose, ni uko wumva ko abantu bose bajya hasi wowe ukajya hejuru. Noneho bitaba gutyo bikakubabaza, ukabazwa n'uko umuntu atakubashye, ukabazwa n'uko umuntu akuretse yuko akuruta. Kubera ko utitoje kumva ko mugenzi wawe akuruta, iyo ubonye ikinyuranyo cyabyo wumva bikubabaje. Ubwo rero kugira ngo tugire imitima ituje kandi idahangayitse, ni uko wumva ko mugenzi wawe akuruta, ukamufata nk'uko uruta ntacyo bitwaye. Kandi kubifata gutyo ntabwo bivuga ko byanze bikunze akuruse, ahubwo ni uburyo bwiza bwo kubona ibintu ku buryo mu mutima wawe uba ufite amahoro igihe cyose. Ntiwikange umuntu agusuzuguye, ntiwubabazwe n'uko umuntu atakubashye, ugahora witurije mu mutima wawe uguwe neza. Uyu munsi tugiye kuvuga ku bantu babiri bakoze ibintu bitandukanye kandi bigira ingaruka zitandukanye kuri bombi. Tugiye kuvuga ku bantu babiri bakoze ibintu, umwe akora ikintu cyo kwishyira hejuru ariko birangira acishijwe bugufi, undi akora ikintu cyo kwicisha bugufi birangira ashyizwe hejuru. Na byose yavuze mu magambo tugiye kubona mu kanya, reka gasome mwumve aho iri jambo narivanye uburyo Imana yarimpayemo. Dusomye muri Luka ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Luka ibice 18 umurongo wa 9 kugeza 14. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Uyu mugani yawuciriye abiringiye ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose. Ati abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga. Umwe muri bo yari umufarisayo, undi yari umukoresha w'ikoro. Umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati, Mana, ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro. Mu minsi irindwi yose niriza ubusa kabiri, ntanga kimwe mu icumi mu byo
nungutse byose naho umukoresha w'ikoro ahagarara kure ntiyahangana no kubura amaso ngo arebe mu ijuru ahubwo yikubita mu gituza ati mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha ndababwira ukuri yuko uwo muntu yamanutse agiwe ari butsindishirijwe kuruta wa wundi kuko uwishyira hejuru azacishwa bugufi ariko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru aya magambo n'uyasomye ni menshi ariko umutwe w'ijambo ry'uyu munsi ushingiye ahavuze nyuma aho Yesu yavuze ngo kuko uwishyira hejuru azacishwa bugufi ariko uwicisha bugufi azashyirwa hejuru Yesu yaciye umugani kugira ngo abantu babyumve neza avuga ku mufarisayo uwo ni umuntu umwe avuga no ku mukoresha w'ibikoro uwo n'undi muntu umufarisayo yari umunyedini koko akora ibintu nyine by'idini agendera mu bintu by'idini ariko adakijijwe mu by'ukuri ahubwo ari umunyedini nyine ushobora kuba mu idini utakijijwe uri mu idini gusa ibyo gucisha bugufi ntabyo yari azi noneho avuga ati mana ndagushimira yuko ntameze mbese ko ntameze nk'abandi ndetse ndagushimira ko ntameze nk'amutugura utoki ndagushimira ko ntameze nk'uyu mukoresha w'ikoro uwo ni umufarisayo nyine mana ndagushimira ko ntameze nk'uyu mukoresha w'ikoro aya magambo nayibajijeho cyane numva harimo isomo rikomeye cyane uyu mufarisayo mu by'ukuri ibintu yavugaga ibyo kwiriza ubusa kagaye mu cyumweru byo kuba adasambana yizaga ubusa inshuro ebyiri mu cyumweru ntasambane kuko ntagire gute ariko umutima we utazi imana mu by'ukuri hari ibintu umuntu ashobora gukora burya abikora gusa nk'umunyedini ariko atazi imana hari abantu benshi bari mu madini ariko batazi imana hari abantu benshi bajya gusenga kimwe n'abandi ariko batazi imana hari abantu benshi bameze nk'abakijijwe ariko badakijijwe uyu mufarisayo ati ndagushimira ko ngenda ameze nk'abandi bantu ndetse ndagushimira ko ntameze ndetse amutunga urutoki ntameze nk'uyu mukoresha w'ikoro ariko umukoresha w'ikoro we yemera ko ari umunyabyaha avuga ati mana ngo ntanubwo yategetse kureba hejuru aravuga ati rwose jyewe mana uzi ko ndi umunyabyaha deja iyo ni intambwe ikomeye cyane kuko iyo wemeye kuri umunyabyaha ntabwo uri kure yo gukizwa kuko intambwe ya mbere yo gukizwa ni ukwemera kuri umunyabyaha no ukwihana urimo ko umukoresha w'ikoro yatangiye neza we aravuga ati mana ndi umunyabyaha aciye bugufi ariko birangiye Yesu avuga ati uriya wishyize hejuru yatsinzwe byamunaniye atari ko uyu nguyu uciye bugufi niwe ugiye gutaha atsindishirijwe mu yandi magambo umufarisayo byabaye zeru yakoze ikintu cy'imfabusa mu maso y'imana yishyize hejuru bimuhanirizwa no gucishwa bugufi ahubwo ariko umukoresha w'ikoro we aca bugufi yemera ko ari umunyabyaha birangira ahubwo imana imwishimiye kuko umukoresha w'ikoro yemeye ko ari umunyabyaha akaba yisabiye imbabazi kuko intambwe ya mbere yo gukizwa ni ukumenya ko uri umunyabyaha ukanabyemera kandi ukihana urumva ko uwabikoze neza ni umukoresha w'ikoro ngiye kuvuga ku bantu babiri kuko ijambo ry'uyu munsi ni ijambo ryo kumenya guca bugufi kumenya guca bugufi no kubishyira mu bikorwa guca bugufi mwene data guca bugufi byananiye abantu guca bugufi byananiye no mu matorero yacu guca bugufi byananiye abantu no mu bakozi b'imana guca bugufi byabananiye hari abakozi b'imana nabo badaca bugufi akumva ko agomba kwandika umuntu umutwaza isakoshi agomba kwandika n'umuntu umutwaza n'inkoni agomba kwandika abaporotokole mbese hari abafite n'aba
bafite mbese bafite bameze nk'abategetsi barinzwe nk'abategetsi intebe ye nta wundi no gukoraho ni intebe ye nyine guca bugufi byananiye abantu none ntabyagira mu bandi bantu urumva uko babibeze guca bugufi byabaye ikibazo abantu barimo kwicana kubera ko batemeye guca bugufi batemeye kuyoborwa umuntu akavuga ati aho kugira ngo nce bugufi imbere y'uyu nguwo aho ndamuhitana abantu bari kuvuga guca bugufi kuko batahawe icyubahiro mu ngo zacu guca bugufi byananiranye abagabo bari gukubita abagore babo ntabwo umugore yanyubashye ntiyanciriye bugufi abagabo bagakubita abagore bakubita abana abana ntibanyubaha gukubita abana abantu mu kazi akavuga ati ngendi bose ubundi kuki kuki nyobora iyi kampani nkaba mbona abakozi nkuriya mukozi atanyubaha cyane ugasanga bibaye ikibazo akaba yanamwirukana kuko guca bugufi byanze guca bugufi biri kuzana impfu mu bantu guca bugufi biri kuzana ibibazo mu bantu guca bugufi biri mu gutuma haboneka inzangano kuko abantu guca bugufi byabananiye umuntu wese ashaka kujya hejuru umuntu wese ashaka kuvuga ngo uzi icyo ndi cyo ese ashaka ntabwo nzi koko ntabwo uzi uwo ndi we abantu byabaye ikibazo umuntu yashaka kuba igitangaza atabibona ntambara nyine ubwo kuki abantu batari kunyubaha kuki abantu batari kubona uwo ndi we kuki abantu batari mu kunyubaha bikaba ikibazo turi gushaka ibyubahiro turi guhitana abantu bamwe turi gukora ibintu bibi turi gushaka ibyubahiro ntitubibone tugahutaza abatabiduhaye kuko guca bugufi byatunaniye guca bugufi ni wo muti w'ubuzima guca bugufi ni wo muti w'ubugingo ngiye kuvuga ku bantu babiri umwe yarabishoboye undi byaramunaniye none tuze gufata urugero ku wabishoboye uwo byananiye twe kumwigana ngiye kuvuga ku bintu bibiri bimeze gutya hariho ijuru hakabaho n'isi ijuru buri gihe urumva ko riri hejuru nyine ni ijuru nyine isi iri hasi iri ku isi nyine isi iri hasi ni ukuvuga ngo uri mu ijuru icyo azi bikunze kuba uri mu isi kuko ari mu ijuru nyine noneho reka turebe ukuntu byagenze rero ngiye kuvuga ku bantu babiri mu ijuru hari igihe hariyo umuntu witwa Lusuferi reka mvuge marayika ubwo hariyo Lusuferi nyuma nyine yigometse ku mana kubera ko atemeye guca bugufi ngo yubahe imana yageze aho yumva ataca bugufi imbere y'imana aravuga ati aho kugira ngo nce bugufi imbere y'imana ndayitangiza intambara ubwo niyo nshaka kuvuga atangiza intambara rwose Lusuferi ubwo marayika Lusuferi atangiza intambara mu ijoro ati ntabwo naca bugufi ntabwo nakwemera ko imana ikomeza kwicara kuri iyi ntebe ntabwo nshobora kwemera ko abamarayika bose bahora bikubita imbere y'imana ntabwo nshobora kwemera ko ibizima bine bihora byikubita imbere y'imana ntabwo nshobora kwemera ko ari abakuru 24 bakomeza kwikubita imbere y'imana ndabirambiwe ndashaka nanjye kwicara ku ntebe y'imana ndashaka nanjye kuba umuntu ndashaka kuba udacishwe bugufi ndashaka ko imana nyivana ku butegetsi nkicara kuri iyi ntebe nanjye nkubahwa guca bugufi byanze guca bugufi byanze ishyari ryatutumbye guca bugufi byanze Lusuferi ati ndarwanye tu atangiza intambara mu ijuru cyakora ko kuri iyo ntambara ntiyari yoroshye ariko yagomba kuyitsindwamo kuko ntiyatsinda imana atangira arwana noneho abamarayika bari mu cyiciro cye bose batangira kurwana nyine baramushyigikira ndavuga Lusuferi ubwo kimwe cya gatatu cy'abamarayika b'ijuru cyari inyuma nyine Lusuferi ubwo cyari icyiciro kimwe cy'abamarayika bo mu ijuru bose bajya inyuma ya Lusuferi barwana iyo ntambara bati dushyigikire Lusuferi wacu noneho avaneho ubutegetsi bw'imana noneho imana icishwe bugufi imana icishwe bugufi twebwe satani Lusuferi wacu ashyirwe hejuru Lusuferi ati shobora gukomeza mu rwanda mu nyamuneka mushyire makete Lusuferi arwana n'ingabo ze nyamuneka mu kazi umurego rwose turebe ko twafatiye intebe Lusuferi n'ingabo ze baragerageza bararwana imana yavuga iti shana uzi uwo mu rwanda uwo ari we imana ifata umwanzuro y'uko Lusuferi agomba gucibwa mu ijuru
naba daimon na amerika be bamukurikiye ubwo bahinduka ba daimon ubwo Lucifer ugahinduka satani amerika bamukurikiye bahinduka ba daimon imana ica mu ijuru Lucifer cyangwa satani ubwo gutyo n'ingabo ze z'aba daimon ubwo bacirwa mu ijuru gutyo bacirwa mu ijuru kuko Lucifer yanze guca bugufi yanze guca bugufi imbere y'imana bitanga igisubizo cy'uko acibwa mu ijuru kandi ku buryo bukomeye cyane niba hari wacishijwe hasi bugufi kuruta abandi ni Lucifer kuva mu ijuru yarakomeyeyo agacibwa mu ijuru akavanwayo agakubitwa hasi ndetse akajya munsi y'isi kuko nta nubwo twavuga ko ari kumwe natwe ntabwo ari kumwe ari munsi y'isi ari kuzimu ikuzimu ntabwo ari ku isi ikuzimu urumva kuva mu ijuru Imana ikamuhanantura ikamurenza n'isi ikamutsindagira ikuzimu guca bugufi kuruta ibyo yangaga n'ibyo yabonye ikiruta ibyo yatinye ibyo yashakaga yashakaga guca bugufi ariko acirwa bugufi kuruta ibyo yatekerezaga urumva ko Lucifer yahuye n'akaga abikomotse ku kwanga guca bugufi ijambo ry'uyu munsi ni ijambo rivuga mwene data iga guca bugufi nicyo gisubizo cy'ubuzima bwawe cyiza nicyo gisubizo cy'ubugingo bwawe cyiza guca bugufi mwene data mushiki wanjye guca bugufi mu byige guca bugufi ni yo nsinzi yacu guca bugufi tugira kureba undi wavuze ati ngiye rero ngiye guca bugufi nemere rwose nce bugufi ku buryo bukomeye cyane kugira ngo ngere ku ntego nziza cyo gucungura abantu nta namuvuga ngo nta wundi mwamumenye ni Yesu Yesu we aravuga ati ngiye iby'ijuru reka mbiretse nimanukire ngiye ku isi kandi manuke ngiye ku isi nihinduye umuntu guca bugufi kungana gutyo ni kunini cyane nimubona Yesu ko nimo igihe tuzamubona muzaba ati Yesu wakoze ikintu cy'igitangaza ni wewe wihinduye umuntu cyagiye koko kuko tuzamubona uko ari nyine icyo gihe noneho Yesu aza mu isi yihinduye umuntu yicishije bugufi afata kamere ya muntu akamere muntu mbese aba umuntu mu buryo fizike aba umuntu inyuma rwose n'ibijyanye no kuba umuntu byose gusonza kunanirwa kuba mukubita akarumva nababaye nawe mbese urumva afate ishusho y'umuntu ariko ijuru ihindura umuntu aza mu isi abana n'abantu abantu bakajya abana mu ishongo nabo batariko mu by'ukuri wowe kuvuga ko wavuye mu ijuru bakajya bamugiraho amagambo mbese yo kumusuzugura ariko Yesu ntabwo yababwiye ati shati ubwo muzi umubwira uwo ari we ubwo muzi umuvugana nawe uwo ari we ubwo muzi uwo ndi we ngo abihanira ati ubwo ngubwo muvugisha muramuzi ntabwo agatoki mfite gutyo ntabwo yagakoresheje ntabwo yigeze abwira abantu ati ubwo ngubwo muzi umuvugana nawe uwo ari we ubwo murasuzugura muzi uwo ndi we niko sha muzi aho navuye ubwo ngubwo niko sha ubwo mberetse uwo ndi we ubwo ubwo nihinduye gato nkabiri ku wundi we bwo mwakongera gukopfura ubu nkubitishije nkubaze gakubita ntimwahe ryama hasi mwese ubu ngubu mfashe kamwe muri mwaka yubunya hejuru gutya ibyo ntiyabikoze Yesu yabaye umuntu uciye bugufi ku buryo bw'intangarugero mu guca bugufi abamusuzuguye baramusuzuguye yewe n'abamukubise baramukubise abamututse baramututse bakoze ibyo bashoboye byose byo kumusuzugura hari n'abambwiye bati wowe rwose wa mwana w'ejo bundi uravuga ngo Aburahamu ngo wabayeho imbere ya Aburahamu
Abrahamu sekuruza bacu ko tumuzi Yesu agacisha make ntaje impaka aho bashatse kuzamura itiko n'impaka agaceceka ntabwo bashatse kwerekana ubuhangange bwe mu bantu yiyambariye ikanzu ye ikanzu yaba nkatwe muri iki gihe ariko nubwo bacyambara amakanzu ariko mu myaka ibihumbi bingahe hazaba hariho amakositime nk'iyi nambaye akavuga ati nubwo nicije bugufi ariko reka mbe nambaye ikositime kuko zizaba ziriho mu myaka itaha nibura babone ko hari icyo mbarushije bambara amakanzu kuko ariko kugira ngo nambare ikositime kuko nubundi ndazibona ko zizaba ziriho mu myaka ibihumbi bingahe ntabwo yambaye ikositime ntabwo yavuze ati ibyo byose reka mbe nubwo nicije bugufi reka mbe nshaka akamodoka ngende ntware imodoka nibura abantu bajye basanga aho nageze ahubwo nagiye ni mu modoka ntazamutse imisozi yose yazamutse imisozi n'amaguru kimwe n'abandi bose yose ntabwo yavuze ati ngende mu kubona mu gihe gitaha hazaba hariho n'indege reka n'akadege ngindege kagendamo abantu bajya basanga banababwiye bari mu rusange nagenda n'indege yanjye kuko n'ubundi zaba ziriho mu gihe gitaha yesu yagendeye yesu yakoraga n'igihe yarimo icyo gihe yambara ikanzu nk'abandi agenda n'amaguru nk'abandi ntiyagendera mu modoka yashobora gushaka n'imodoka akayibona rwose ntiyakoresha imodoka ntiyakoresha indege ntiyakoresha za laputopu n'icyo cyose kajya karika utuntu yandika utuntu nta kayifone yari afite ngo bavuga ati ngire kayifone njye nkomeneka nijoro mbabwira utuntu ibyo byose yifata nk'umuntu utazi ibintu bakabona nta tekinoloji afite birumva aba umuntu umeze nk'umuturage nk'abandi bose ubuzima bw'abandi barimo nawe nibwo yabayemo ibyo baryaga n'ibyo yaryaga abaho gutyo nijoro ntabwo bamurekanyire akantu k'amashanyarazi nk'iyo cyane nijoro niba aho ndyamye habe habona mpacane mbese amatara adasanzwe mu buryo bw'ubumana bwanjye noneho aho ndi habe hacanye hose aho ngaho agatadwa niko bacanaga nk'abandi bose nabo nyine akareba nyine nk'uko bari kureba muri ubwo buryo bwo gucana nijoro akantu k'akatadwa yenda utuntu nk'utwo mbese yiberaho mu buzima yasanze aho ngaho yesu yabaye mu buzima yasanze aho ngaho ku isi abamo neza nk'abandi bose arinda aburangiza neza cyane yitwaye neza mu guca bugufi noneho ubuzima bwe nabo bwa yesu bwabaye ubuzima bwo kwicira bugufi kugeza n'aho noneho yemera gupfa urupfu rwari rugenewe abagizi ba nabi n'abantu bakoze ibyaha ndengakamere abicanyi abajura bakabuhariwe yesu bamwishe urupfu bica abantu urupfu mbese rubabaje kurusha izindi zose ushobora kumenya gutekereza bamumanika ku musaraba nicyo gihano bahaga abantu kiruta ibindi byose cyo kubabaza umuntu mu buryo bwose no kumukoza isoni ku buryo bukomeye cyane ibyo yesu byose yarabyemeye mu buzima bwo guca bugufi birangira ageze no ku musaraba ndetse ngo umusaraba mbese bavuga ko umusaraba ubundi ari umusaraba w'ibivume abantu mbese batagifite agaciro muri sosiyete bakwiye nyine kubambwa bagapfa gutyo nyine kuko bakoze ibyaha bikomeye cyane kandi we nta cyaha yakoze urwo rupfu na rwo yararwemeye yesu ajya ku musaraba kugeza n'igihe nyine yapfuye bamushyira mu mva baramuhamba rwose mu mva bashyiraho n'igitare ku munwa kugira ngo rwose babe bishoboka ko atari buvemo barahoba neza yesu ajya mu mva nange mutekereze imana nyamana mu ijuru umuse nk'abareba mu ijuru kuko bimeze nyine nk'imana mwongere mumurebe ari mu mwobo w'imva mu isi guca bugufi kungana gutyo ntawe umuntu wagukoze kugeza uyu munsi nta n'uzabaho ariko noneho ntabwo reka tubwira ngo yicishije bugufi ngo ariko imana
ngo izamuri izina rye ngo risumba amazina yose yose abaho amena nuvango gucisha guca bugufi kwa Yesu kwamuhesheje gutumbagira cyane ku buryo ngo izina rye rihejeje amazina yose urumva ko uko yabigenje agaca bugufi bikarangira izina rye rihejeje amazina yose ni ikinyo cy'ukuntu Satani yishyize hejuru mu ijuru agahananurwa akajya munsi y'isi ikuzimu bitewe no guca bugufi kwamunaniye urumva guca bugufi kuri Satani byaramunaniye bimuganisha ikuzimu n'ubundi ntakiri ndi kubabwira ibi ngibi Satani n'ubundi ari ikuzimu ari ikuzimu niyo tumukandagira turakandagira nyine ngo tuzi ko ari ikuzimu mujye mukandagira muhonyore rwose ari ikuzimu Satani ari ikuzimu noneho na Yesu we yemeye guca bugufi kugira ngo ducungure birangira ageze ku musaraba ndetse ajya no mu mva ariko akizuka ngo Imana ngo ihita imutumbagiza ngo izina rya Yesu riri hejuru y'amazina yose izina rya Yesu riri hejuru y'amazina yose kuko yemeye kugira gute kwicisha bugufi rero niho hari mwibanga ryo gutsinda kw'abakristo bakijijwe nyine kwicisha bugufi niho tuneshereza intambara yo mu mwuka intambara yo gukizwa tuyirwana tumanuka burya nubona umuntu yenda mwari muhanganye rero gukurwanya noneho wajya kubona ari kumanuka we aca bugufi asenga Imana amanuka agashyira amavi hasi agasenga Imana ari kumanuka nyine aca bugufi azaba yagutsinze ahubwo mujye murushanwa guca bugufi mwese mupfukame mwese nubona umuntu ari mu guca bugufi azaba yagutsinze kuko mu buryo bw'umwuka dutsinda tumanuka iyo utsinze ushaka kwerekana ubuhangange bwawe iyo urwana ushaka kwerekana ubuhangange bwawe burya uba watsinzwe ariko iyo urwana umanuka ucisha bugufi umuntu winginga Imana wereka Imana ikibazo cyawe umanuka uca bugufi unihana nani waranakosheje ukamanuka burya uri gutsinda dutsinda duca bugufi guca bugufi muzarebe rusoro murayizi rusoro ya yindi nyine umuntu agira agatsindagira gutya warekura gutya ikazamuka wige rusoro ikirosoro uramutse ugishyize hasi ndabona ikirosoro gifite yenda imbaraga reka mvuge gutyo gikomeye none ukagikandagira uko urushaho kugikandagira ukimanura uko urushaho kugikandagira umanuka ugitsindagira hasi umanuka ugitsindagira hasi ni kugiha imbaraga nyinshi iyo uvanye ukuguru ugishibuka cyane bitewe n'ukuntu wagitsindagiye burya ko uko urushaho kumanuka uca bugufi ni nako gutumbagizwa kwawe kuba kunini guca bugufi rero niyo nsizi yacu nk'uko Yesu yabigenje agaca bugufi namwe muce bugufi Yesu aravuga ngo uwishyira hejuru wese azacishwa bugufi ngo ariko uwicisha bugufi wese azashyirwa hejuru mureke rero tuba abantu duca bugufi kuko niho hari gushyirwa hejuru mu gihe gitaha uyu munsi twitoze guca bugufi ca bugufi mu nshuti zawe ca bugufi kuri abandi bashaka kugusuzugura bacire bugufi nta kibazo ntubapfukamire birumvikana rwose Imana ariko menya guca bugufi wirwanisha ibyubahiro wirwanisha gukomera kwawe wirwanisha iterabwoba ahubwo menya koroha no kumanuka no guca bugufi usenga Imana wikirizwe uca bugufi niko kunesha tujye gusenga Imana idushoboze guca bugufi ijambo ry'Imana uyu munsi ngo guca bugufi niyo nsinzi yacu Yesu yanesheje kubera ko yicishije bugufi Satani yatsinzwe kubera ko yanze guca bugufi uba hari turamukandagira igihe cyose mu izina rya Yesu Satani ari kuzimu turamutsindagira tumubuza kuzamuka
kubuzima bwacu no kubugingo bwacu turamukandagira tubuza gukora guko tuzi ko ari kuzimu turakandagira turamutsindagira kuzimu kuko ntakiri mu ijuru ntabwo akiri mu isi ntabwo ari mu isi ari hasi ari ni kuzimu turatsindagira abadayimoni turatsindagira tukabakandagira bari kuzimu kubera ko Yesu yemeye guca bugufi izina rye ryasubiye hejuru y'amazina yose nawe uyu munsi mwene data itoze guca bugufi umuri Imana izagushyira hejuru wikwishyira hejuru wowe ubwawe ahubwo reka Imana ari yo izagushyira hejuru bivuye mu guca bugufi kwawe mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe dushoboza guca bugufi kuko niho hari intsinzi yacu uturinde kwishyira hejuru kuko uravuze ngo uwishyira hejuru wese azacishwa bugufi ariko uwicisha bugufi wese azashyirwa hejuru watanze urugero rwiza Yesu kuko waje muri iyi si uhicisha bugufi kandi birangira izajya wisubira hejuru y'amazina yose kubera ko wicishije bugufi udushoboze guca bugufi kandi mwami Yesu mbigusabye nkinginga kuko ziko ari umwitozo ukomereye abantu benshi ariko mwami Yesu ngo tukwinginze dushoboze guca bugufi kugira ngo tugire mu kirenge mu cyawe maze uzatugeze wowe mu ijuru mu izina rya Yesu amen amen amen, amen. Amen.